Turabasuhuje, mwaramutse cyangwa mwiriwe bitewe n'igihe uri kurebera iyi videwo cyangwa se bitewe n'aho uherereye. Iyi ni Rubavu Buy and Sell, tubagezaho amazu n'ibibanza bigurishwa i Rubavu, nawe ubifite turagufasha kubona abakiriya kandi neza cyane. Mukomeze mugubwe neza rero abakunzi bacu aho muherereye. Turi mu karere ka Rubavu, ahantu heza cyane muri karitsiye iryoshye, karitsiye nziza twakwita ko ari karitsiye ya VIP hano i Rubavu. Aho bita mu kibaya haraguru ya Petite Barriere, ni ahantu hari amazu meza aryoshye ku buryo kuhatura nawe rwose waba ukoze umuti cyane. Twabazana inzu nziza rero, ibyumba bine, salo, salle à manger, cuisine, toilette eshatu. Inzu ifite parikingi ihagije, inzu yubatse mu kibanza gifite metero kare 500, ahantu heza karitsiye rwose, nureba videwo neza urabibona ko ahantu iri hadasanzwe. Iyi nzu rero turi kuyigurisha miliyoni 150 z'amanyarwanda. Uramutse uyafite ukaduhamagara kuri iyi nimero yacu ya Rubavu Buy and Sell, ukaza gusura iyi nzu rwose wayigurira kuri miliyoni 150. Ni inzu nziza rero ikomeye y'amatafari ahiye, ifite parikingi yajyamo imodoka nyinshi, ifite umwanya inyuma mu gikari uhagije. Ni inzu rero nshyashya itaramara igihe, ni inzu y'insirimu nziza cyane. Ikindi gihe gitangaje ni karitsiye iherereyemo, ni ahantu heza cyane rwose hatuwe n'abasirimu gusa gusa. Nawe urabibona muri videwo neza nubona cyangwa se wahasuye wabyibonera. Kugura inzu nk'iyi ngiyi kuri miliyoni 150 muri karitsiye nk'iyi ngiyi ntabwo bisanzwe, kuko ikibanza cyaho vide kukibona iyo waramutse ukibonye kiba kiri muri miliyoni 80 no kuzamura. Duhamagare rero wigurire iyi nzu nka Rubavu Buy and Sell tukujyane uyisure, kuko ni inzu nziza cyane. Ibyumba bine, salo, salle à manger, ikagira cuisine, ikagira douche na toilette ebyiri, korodoro nziza cyane, ikagira parikingi ihagije, ikagira ahantu ho gushyira akajaride heza cyane, muri karitsiye nziza nk'uko nabivuze. Nta handi rero ni mu karere ka Rubavu, mu murenge wa Gisenyi, aho bita mu kibaya. Mu kibaya cyo kuri Petite, uzamutse ugeze ku isoko rinini ryo ku mupaka, ku isoko ryo ku mupaka wa Petite, ukazamuka kuri uwo muhanda wa kaburimbo gato winjira ibumoso, iyi nzu ukaba uyigezeho. Ni inzu nziza rero nawe n'amaso urabyibonera kandi iri ahantu hatangaje. Duhamagare kuri 0781175255 wigurire iyi nzu kuri miliyoni 150 zonyine z'amanyarwanda. Ba nyirayo barahari, natwe turahari, n'ubu waje nta mupangayi urimo, ushobora kuyisura neza cyane ukayinjiramo. Niyo mpamvu rero iyi nzu idahenze. Duhamagare kuri miliyoni 150 niba uzifite, uduhamagare kuri iyo nimero zacu, ubundi wigurire iyi nzu kuri miliyoni tubabwiye rwose. Nta handi ni mu karere ka Rubavu, mu murenge wa Gisenyi, aho bita mu kibaya. Murakoze rero, mukore subscribe wowe udusuye bwa mbere kuri iyi channel Rubavu Estate.